Yeah, guys, twagarutse. Duherukana ubushize mbereka ibikoresho twifashisha mu bijyanye no gukata ibirahure. Twari twabonye niveau, twari twabonye metero, twabonye coupe-verre. Hari ikindi ntaberetse: tugomba kuba dufite n'irati, irati nziza igoroye neza ku buryo itari bukwangirize ikirahure. Tugomba kuba dufite n'ipensi, tugomba kuba dufite ipensi ya. Ubu rero igikurikiyeho mu isomo ryacu rya kabiri ry'uyu munsi dukomerejeho, tumaze kubona bino bikoresho byacu byose, ariyo coupe-verre, ariyo metero, ariyo ipensi, ariyo irati, tukagira noneho n'ikirahure nyirizina aricyo tugiye kwiga gukata. Ubu isomo ryacu aho ruzingiye ni ahangaha. None ni ahangaha, kurikire neza, twageze aho ruzingiye. Aho ruzingiye twahageze, mukurikire, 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 tuze kugendana neza, iri somo ntirigucike kubera ko iri somo ni ingirakamaro. Twagiye hano, tugiye gukata ikirahure cyacu. Tuvuge yuko wenda gifite 7, ikirahure cyacu gifite uburebure bwa 26, 26. Reka tubare ko tugiye gukata 26 wenda kuri 15, kugira ngo mwabibonye. 26 ngibi, 26. Reba kuri metero, iyi mibare iba iriho: 10, 11, 12, gutyo kugeza kuri 26 nk'uko tubibona. Noneho tugahita tuzana hano tugapima 15. Ubwo ikirahure cyacu kizaba gifite 26 kuri 15. Dufate, urabona hano tugeze ubu twafashe metero yacu, dufashe coupe-verre yacu, tugiye gutangira gukora akazi. 26 kuri 15. Turaza hano dufate, tugeze 10, tubare rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, dusurinye ahantu 15 igera. Tuze no ku rundi ruhande rwo hasi, naho tuze naho dusurinye muri 15, kugira ngo murakurikira. Niturangiza metero yacu turayishyira hasi, dufate noneho ya rati yacu, kugira ngo murabikurikira. Dufate ya rati yacu, turinganize neza hamwe twasurinye, dufate coupe-verre yacu, dukate. Kugira ngo mwabibona, kugira ngo umenye ko iyi coupe-verre yakase, nuko kugira ngo umenye ko iyi coupe-verre yakase ikirahure, nuko kano kinyo aka kantu bakita akadiyama, kano kinyo kari aha kaba kafashe ku kirahure neza, hanyuma ukamanura. Iyo wumvise katari gukararaza, kariya kaba ngo karara, ntago iba yakase. Iyo kabuze ngo karara, iba yakase. Iyo tumaze rero gukata. Turaza kuri cya kirahure cyacu, tukadonda munsi hano, tukahadonda cyane mpaka tubonye yuko byagize. Tukadonda, tukadonda, cyangwa murabibona isi, tukadonda. Twarangiza kudonda, ugafata uruhande rumwe n'urundi hagati y'aho coupe-verre, ukamanyura, kugira ngo murabibona yuko havuyemo ibice bibiri. Ngira mwabibonye. Hano rero ubu ni ukuvuga ngo ya pièce yacu twashakaga, niba ari iyo mu rugi, niba ari iyo mu idirishya, niba ari he, ubu tuba tuyifite tayari, iba yarangije kuboneka. Noneho tuje kureba, dusanze ya pièce yacu wenda twibeshyeho rimwe. Wenda ni urugero, yari kugira, yagombaga wenda kugira 26 kuri 14, bivuze ngo tugiye gukuraho rimwe, kuko twari twakase 26 kuri 15, dusanze twibeshyeho rimwe, bivuze ngo ubwo tugiye gukuraho rimwe, rya rimwe twibeshyeho tugiye kurikuraho. Cyangwa se wenda twari twapimye 26, tugiye kureba gushyiramo, dusanga tugiye gukinga ikirahure cyacu, dusanga twibeshyeho rimwe, ni 15 kuri 25. Ubwo reka dukureho rimwe mu burebure. Uraza n'ubundi ufate ya coupe-verre yawe, uze usurinye muri rimwe. Aramutse neza. Ya, tuba turi no mu kazi. Twakomeje, tugiye gukuraho ya rimwe yacu. Uhita ufata ya metero, ukaza ugasurinya muri rimwe, n'ubundi muri rimwe, ukajya no ku rundi ruhande rwo naho, ugakura, ugasurinya muri rimwe. Warangiza ugahita ufata ya rati yawe, ngo murabibona neza cyane. Tugafata ya rati yacu, tugafata na coupe-verre yacu, tugakata. Iyi rimwe yo rero ntabwo turi buze ngo tudondange cyane, kubera yuko ushobora kudondanga ya pièce igahita imeneka. Turumvikana? Ushobora kudondanga cyane gutya, ya pièce yawe ikameneka. Ahubwo duhita dukoresha ya pince yacu. Iyi pince yacu niyo dukoresha dukuraho ya rimwe, cyangwa se cya gice gishobora kuba cyarenzeho. Ukaza ugafata gutya, kugira ngo murabibona. Amara gufata gutya, ukagira witonze, udahubuka, kugira ngo ukagenda ugakuraho gake gake, kugira ngo utagira ibyo wangiriza. Ugakuraho gake witonze, witonze gake gake, witonze gake gake. Yes, kugira ngo murabibona neza yuko dusigaranye aharinganiye, dusigaranye ya pièce yacu ya 15 kuri 25. Ubu iyi pièce yacu nituyishyira mu rugi irajyamo. Ngira ngo mwamaze kubona akamaro ka coupe-verre, mwabonye akamaro ka coupe-verre, twabonye akamaro ka metero, tubonye n'akamaro k'ipensi, twabonye n'akamaro k'irati. Ku kijyanye n'ikirahure. So igisigaye rero ubwo isomo ryacu ry'ibi, ndumva ku kijyanye n'ikirahure ibyinshi turabibonye. Uburyo wakata ukoresha metero, imibare ukayikurikiza. Tubonye yuko iyo wafashe coupe-verre yawe ugakata, iyo wumvise bitavuze ntabwo uba ukase. Gufata coupe-verre, ngira ngo nk'umuntu wize uko ufata ikaramu wandika, coupe-verre nayo niko uyifata. Kandi noneho iyo uyifashe uyifatisha ku kirahure, uyifatisha ku kirahure ugatsindagira, ariko atari cyane, ntutsindagire cyane. Wowe wassuminga yuko kano kinyo kafashe ku kirahure, kandi ugatsindagira ku buryo biri buvuge. Ngira ngo murabyumva ko biri kuvuga, ntabwo mwabyumvise. Ikindi, iyo ugeze aho usoreza wirinda gucika. Niyo mpamvu uri kubona ngera hano nkasa n'usharura ukuntu. Iyo uyicetse cyane ushobora kuyiceka kano kinyo kakameneka, niyo mpamvu wirinda kuyiceka. Rero ibikurikiyeho ndaje ndajya mbereka amavidewo ya practice, uburyo dushobora gukata feuille, uburyo dushobora gukata ibirahure binini. Ibyo byose ndajya mbibereka mu yandi mavidewo agiye kujya akurikiraho. Ubu byari nko kubasobanurira, kwentertaininga nyine, nsobanura uburyo ibikoresho twifashisha bikora. Igikurikiyeho ngiye kujya mbereka amavidewo ahubwo noneho ya buryo ki ushobora gukata feuille yose, uburyo ufata ya metero yacu ukayishyira kuri feuille. Turabizi ko ikirahure cyacu ubundi tuba dufite feuille ifite 110 na kangahe kuri 200, tukagira ifite 165 kuri 214, tukagira ifite 183 kuri 240 na kangahe. Ibyo byose uba ubizi. Noneho ubwo nyuma yo kumenya neza uburyo twakata ikirahuri cyacu, tuzakurikizaho isomo ry'uko noneho twamenya se cya kirahure cyacu dukase gifite amafaranga angahe, dukurikije amafaranga feuille twayiranguye. Noneho tukamenya se nk'ubu ni urugero, niba aka gapièce kacu gafite 15 kuri 25, ese umukiriya naza turakamwishyuza angahe, turamuca angahe? Ibyo nabyo tuzabyiga nyuma yo kubona practice nyinshi zitandukanye, tumaze kubona neza, tumaze kumenya neza ikirahure uburyo ushobora kugikata kandi ntuhombe, ntugire ikibazo, ntukimene. Yes, kumeneka ikirahure kirameneka, ariko ukaba ubizi neza uburyo ugomba gukora ibyawe ukabikora neza. Ubwo nyuma yo kumenya gukata ikirahure tuzahita dukurikizaho noneho kukibara. Niba nzaniye mesure nkavuga nti wenda umpaye 25 kuri 15, ariyo iyi pièce yacu tumaze gukata, ese iyi pièce yacu ko tuyikase turayishyuza angahe? Kugira ngo menye amafaranga uri bunyishyure, ibyo tuzabyiga mu isomo ryacu rikurikira. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Kandi mu by'ukuri wowe urebye videwo yanjye, kora subscribe. Numara gukora subscribe unasharinge, abantu baze dufatanye kwiga rwose, tujye mu nzira njyabukire, kubera yuko ibi ni ibintu byadufasha uyu munsi n'ejo hazaza, bikakubakira ubuzima, bikaguhindurira ubuzima, ubuzima bugakomeza. Murakoze, mugire umunsi mwiza.